Ntukizere umuntu ngo urenze uko wizera inzozi zawe. Mu buzima, rimwe na rimwe usanga twishingikiriza ku bantu kurusha uko twishingikiriza ku nzozi zacu, tugatekereza yuko umuntu runaka ari we uzadufasha kugera aho dushaka kugera, tugatekereza ko umuntu runaka aramutse adahari tutabona uburenganzira bwo kugera aho dushaka kugera. Ariko ibi ngibi ni ukwibeshya gukomeye. Inzozi zawe ni impano yihariye wahawe n'Imana, ni igice cy'umwihariko wawe bwite, ni inzira y'icyerekezo cyawe bwite. Abantu bashobora kuguhinduka, ariko inzozi zawe zo zihora zifite agaciro, kabone n'ubwo isi yose yaba itabibona. Kwizera inzozi zawe bisaba kwigirira icyizere, bisaba kuba intwari, bisaba ndetse no kuba umurinzi w'ibyo umaze kugeraho. Ntabwo uzagera inzozi nyamara n'ibyo umaze kugeraho ku gice cya za nzozi zawe utashobora kubirinda. Ugomba kuba ufite uburinzi buhagije, kuko ari wowe wigenera uko uzirinda. Kwizera inzozi zawe rero bizagusaba kuba uri intwari wowe ku giti cyawe. Nta wundi muntu uzaza kukubera intwari ngo aze kukwitangira, ngo aze gukabya inzozi zawe. You are the first person ugomba gukabya inzozi zawe, kuko igihe wizera umuntu birenze uko wizera inzozi zawe, azakugenera imipaka, azakugenera aho udagomba kurenza. Ariko mu gihe wowe wumva wakabya inzozi zawe ku giti cyawe, ni wowe uzigenera aho ugarukira. Igihe uri gukora ikintu ukumva urarushye, ujya kuruhuka, nta kibazo, igihe ari wowe wabyitangirije. Ariko igihe babigutangirije, bo bagutegeka aho ugomba kugeza, kabone n'ubwo waba warushye. Baragutegeka kugeza aho bashaka bo ugeza, bitewe n'inyungu bagushakamo, cyangwa se mu gihe babona hari ikintu ushaka kubarusha, cyangwa se icyo ushaka kugainingamo, hari igihe bakwirukana. Ariko mu by'ukuri, mu gihe wakurikije inzozi zawe, wowe wigenera icyo ukora, wiga kugeza ku kigero wowe wumva ushaka. Ubutumwa nyamukuru buri muri ino ngingo nabazaniye: wowe ufata icyemezo uyu munsi, shyira imbere inzozi zawe, wirinde kuba umunyantege nke, kandi wirinde gucira inzira abantu badafite gahunda mu buzima bwawe. Niba ikiganiro wagikunze, ni ukuri dukore subscribe, gica kuri Big Win TV. Naho njye n'icyubahiro, turabakunda, ciao.